Ibigeragezo byatumye uta inzira, ibigeragezo byatumye usiga umunara wawe. Birasaba ngo wongere uze wumvirire ijambo rivuze ngo nimuze tugarukire Uwiteka, ngo erega burya niwe wadukubise, ngo kandi niwe wadukomerekeje. Ufite ibikomere. Nashatse ko tuganira ku ijambo rimwe ryitwa igikomere, ariko ijambo riratubwiye ngo nimuze tugarukire Uwiteka, burya ngo niwe wadukomerekeje kandi ni nawe uzatwomora. Imana ibafashe kubyumva cyane. Umuririmbyi we yaravuze ngo ibyishimo byacu ngo n'ibyago byacu biva mu rukundo rw'Umwami Imana, ngo we gushidikanya umwiringire, ngo ntabwo yahemukira umwizeye yacyo. Imana igufashe kubyumva. Ni ukuvuga ngo igikomere cyawe ufite ntabwo perezida wa korali yacyomora. Igikomere cyawe nicyo kuba mu bitaro, mwene so ntagusure, mwene so ntakugereho, umuririmbyi mugenzi ntakugereho. Icyo ni igikomere. Nyiribihe nyirukomora ibikomere ari inyuma, naza kukomora. Reka tujye dutegereza Imana itwomore. Ngira ngo nabahaye ku buhamya uburyo ngewe nabaye mu buzima bw'ishuri. Amashuri aba menshi, amashuri nari ntunze ubuhinda bwinshi, ariko nza gutoramo ubuhinda 13. Ubu buhinda 13 naraburirimbanaga, ubu buhinda 13 nabubikiranaga korali, ubu buhinda 13 nabusengeragaho, ubu buhinda 13 nabuyobozanyaga abagore. Ubu buhinda uburadi miniforia control udestiki ni miniforia. Ubu buhinda, ubuhinda, ubuhinda. Birasaba ngo nawe mu duhinda twawe dutandukanye, ntiriwe mvuga, umuntu wese aba afite utwe ku rwe ruhande. Tegereza iyagukomerekeje izakomore. Nakubwiye ko mu buhinda, ngira ngo natambukije ubuhamya, mbabwira ko mu buhinda nari mfite hari harimo kubyara simbona igikoma, hari harimo kubyara simbona inyama, hari harimo kubyara sinywe ku gacayi, ngateka amazi akatura nkayatereka hariya gahora, nkayanywa nk'umubyeyi uri ku kiriri. Bugaca ngatwita, ngasubizayo nta mahwa, ngasubiza ingobyi mugongo, nkabyara abaririmbyi, nkabyara abashumba, nkabyara abana bazakorera Imana. Ibyo ngiye mu gihe cy'ubukecuru bwanjye ntabasha gukora. Iyadukomerekeje ni nayo izatwomora. Ntucungire ku mwana w'umuntu. Umwana w'umuntu yakomora akaguha 1000, 1000 ukakirarira nimugoroba. Umwana w'umuntu yakomora igikomere cy'inzara akaguha 5000 bikarangira. Ariko Imana yije kukomora ibikomere, igutunga ubuzima bwawe bwose, imvi zikarinda ziburuyenzi. Imana ikomora ibikomere. Hepfo haratubwiye ngo nta kabuza Uwiteka azatugarukaho, ngo azatugarukaho ngo ameze nk'umuseke utambitse. Nta kabuza, bishatse kuvuga ngo ni sinyatire Imana yasinye ko nta kabuza Uwiteka azatugarukaho, ngo ameze nk'umuseke utambitse, ngo ameze nk'imvura, ngo nk'imvura, bisubiramo kabiri, ngo imeze nk'imvura, ngo nk'imvura, ngo ibasha gusomya ubutaka. Imana nta kabuza, ndagutangariza ko Uwiteka azakomora ibikomere. Nanjye yaranyomoye, nabyaye 6 mbima ibiro 30. Imana irambwira ati mwana wa nzaguteraho akanyama. Iyeri iraza interaho akanyama. Urabona kera nitwaga kantu, abantu banyitaga pesi, gapengeri, gakwasi, gasinando, uko umuntu abyumva. Ariko nari ndunze Nzayimana, ndavugana n'abantu bafite Nzayimana ariko bafite ibikomere bitandukanye. Nimuhumure, nta kabuza Uwiteka azatugarukaho ameze nk'umuseke utambitse. Abantu batunze Nzayimana ariko batunze n'ibikomere. Ushobora kuba ufite ibikomere, ibikomere byo kwangwa n'imiryango. Ushobora kuba ufite ibikomere, ibikomere byo mu itorero. Ushobora kuba ufite ibikomere, ibikomere byahutuye, ariko Uwiteka aragutangarije nta kabuza. Bishatse kuvuga ngo ndirahiye Uwiteka azakugarukaho ameze nk'umuseke utambitse. Imana igufashe kubyumva. Ameze nk'umuseke utambitse, ngo ameze nk'imvura, ngo nk'imvura rwose ibasha gusomya ubutaka. Uwiteka naza nk'umuseke utambitse, bizamenyekana ko ibikomere biri gusibangana. Uwiteka nagusha imvura, imvura isomye ubutaka ku buzima bwawe. Upfa kubutunze. y'Imana, abantu bose bazamenya ko ibikomere biri gusibangana. Nyemerera nkubwire ijambo muri Yesaya igice cya 50 murongo wa 7 haravuga ngo ubwo Umwami Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntamwara, ngo nicyo gituma nkomera, mu maso hanjye hakamera nk'urutare, ngo kubera kunsindishiriza. Haregiriminforia shantikiniminitai sheregraforia manda edezominitawa yasika. Imana ishirigidi binifo. Imana ishimwe iziko tandi marigarifo edoziminitandwa. Uwiteka aravuze ngo nta kabuza azatugarukaho, ngo ameze nk'imvura isomye ubutaka. Uwiteka azatugarukaho atwomora ibikomere, ngo kandi nta kabuza azaza, ngo ameze nk'umuseke utambitse. Naza agatambika umuseke, abakwibeshyeho bazaceceka. Naza agatambika umuseke, aho waruzi utuye uzahimuka. Naza agatambika umuseke, abakuvuzeho amagambo bazaza bavuga ijambo. Imana igufashe kubyumva. Ijambo riratubwiye ngo ubwo Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Nimuze tugarukire Uwiteka, tumugarukire. Yavuze ngo tumugarukire, hari ahantu ataba ari kutubona. Yavuze ngo tumugarukire, hari aho tuba twaragiye. Yavuze ngo tumugarukire, aba ari kutwinginga. Yavuze ngo tumugarukire, aba ari kudukuyakuya. Yavuze ngo tumugarukire, ni nka kurya umwana wenda wamukanga ukamubwira ati iki kintu ukoze ntabwo ari cyiza, akaza kwiruka wenda kubera ubwoba, ariko wabona atinze iyo ngiyo ugatekereza ati wenda ashobora kubura harara, ashobora se abagizi ba nabi bashobora kumwangiza, ugatangira umwinginga ukamubwira ati nyabune mwana wanjye, ngwino ntabwo ndi bugukubite, ngwino ntacyo ndi buze kugutwara, ngwino nyine ukamwinginga, kuko uba wumva wamaze gutunga umutima w'imbabazi. Niko ijambo ritubwiye, riratubwiye ngo nimuze, nimuze. Riraduhamagaye, riduhamagariye aho twagiye, riduhamagariye aho twaviriye mu bihe byacu, riduhamagariye ahantu twatandukiriye, riduhamagariye ahantu twatataniye, ariko Uwiteka araduhamagaye. Iri ni ryo jambo Imana yanshyize ku mutima ngo tuganire. Ufite aho wagiye, ufite aho wayobeye, ufite aho wataniye, ufite ibyo wivanzemo, ufite uburyo wavuye ku munara wawe, ariko Uwiteka agutegeye ibiganza, araguhamagaye, arakubwiye ngo nimuze, nimuze, nimuze tugarukire Uwiteka, nimuze, nimuze. Ibigeragezo byakujyanye hirya. Reka nkwinginga muri iri jambo ry'Imana ufate mu utu tuntu tubiri gusa. Akambere, icyambere, ufate ku Mwami Imana azagutabara ibikomere wakomeretse ko azakomora. Nurangiza wizere ko Umwami Imana azagutabara. Icyambere, wizere udashidikanya ko Umwami Imana azakomora ibikomere. Icya kabiri, wizere ko Umwami Imana azagutabara, aba ari cyo gituma utamwara, aba ari cyo gituma ukomera, mu maso hawe hamere nk'urutare. Tugiye gusenga, dusengane Imana. Ufite aho wakomeretse, ibikomere by'umuntu aba ari byinshi, ibikomere by'ibigeragezo byawe ni byinshi. Ufite aho wakomeretse, ufite aho wakomerekeye, ufite uburyo wakomeretse. Erekeza umutima wawe ku gikomere icyo ari cyo cyose, kabone nubwo yaba ari igikomere kimeze ate. Ushobora kuba ufite igikomere cy'ideni, genda werekeze umutima ku icyo gikomere, kuko nacyo ni igikomere gituma abantu bagutakariza icyizere kandi wari ugifite bitewe. Ndakwinginze werekeze umutima wawe ku gikomere icyo ari cyo cyose, aho wakomerekeye urahazi. Werekeze igikomere cyawe, nimba ari igikomere cy'ubukode, nimba ari igikomere cyo kubura aho, nimba ari igikomere cyo kwangwa n'imiryango, nimba ari igikomere cyo kubura icyo kurya, nimba ari igikomere, kuko tugiye gusenga. Reka dusengere mu iri jambo rivuga ngo ubwo Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, kandi yankomerekeje nzi neza ko izanyomora. Mana, mu izina rya Yesu, nyemerera nkugirireho umugisha. Ndasengera aba bantu b'Imana, ndasengera aba bankurikiranye kuri iki kiganiro mu izina rya Yesu. Ndasengera iyi mitima inkurikiye muri iki kiganiro, ndakwinginze ngo iyi mitima yose inkurikiye, ndakwinginze kugira ngo izina ryawe rikomeze kugenda ribomora ibikomere. Ribomore ibikomere, ribomore inguma, ribomore, ribakureho amazina mabi bantu babise, ribomore inguma, ribomore ibikomere. We wabakubise ni wowe uzi kuzabahagurutsa ngo hatamaze iminsi. Turasenze ngo ubahagurutse, ubakure mu bikomere barimo, ubimure mu bikomere, ubatuze ahagutse, izina ryawe rishyirwe hejuru, kandi bizere kubwo uzabatabara. Aba aricyo gituma batamwara, aba aricyo gituma bakomera, mu maso habo hamere nk'urutare, kandi bizere kubatsindishiriza ari hafi yabo. Ngaho rero Mana, buri wese afite icyo gikomere, ndamusengeye kugira ngo umukure mu bikomere, ahubwo umutambikire nk'umuseke mu gihe gikwiriye, umugusheho imvura isomye ubutaka, azuzura amashimwe kubwira isengesho. Mbisenze mbisaba nizeye Data n'Umwana n'Umwuka Wera mu izina rya Yesu, amen. Suko.